muhango wari witabiriwe n'ibyamamare, aho benshi mu byamamare bari bitabiriye uyu muhango bari baje bambaye imyenda y'akataraboneka nka Arya Kuru nyiri iyi filime. We yari yaje yambaye ikanzu ndende y'ibara ry'ubururu, ikanzu rwose yagaragaraga nk'ikanzu rwose y'agaciro kuko igaragara nk'ikanzu ihenze, gusa nanone yari ifite pasure izamutse ku buryo haburaga gatonga ikariso igaragare itako ryose ryari hanze, ku buryo umuntu washaka kurireba yirebaga akisanzura. Wari umuhango kandi wari witabiriwe na bamwe mu byamamare batandukanye, yaba abahanzi, abakinnyi ba filime ndetse n'abayobozi mu nzego zitandukanye. Nk'umuyobozi tuzi kugarukaho ni Marie Immaculée Ingabire, wanatanze impanuro zikomeye cyane, nawe yari yitabiriye uyu muhango wo kumurika filime ya Arya Kuru. Nabibutsa ko n'umuhanzikazi Aline Gahongayire nawe yarahibereye, Bruce Melody ndetse n'abandi benshi barimo bamenya n'abandi batandukanye bari bitabiriye uyu muhango wo kumurika iyi filime ya Arya Kuru. Reka mbanze mbagezeho inama zikomeye Marie Immaculée Ingabire yagiriye urubyiruko rw'u Rwanda, cyane cyane abari bitabiriye iyi filime. Kumurika iyi filime harimo ibyamamare byinshi bitandukanye birimo Bruce Melody, Shaddy Boo ndetse n'abandi benshi batandukanye. Ubundi tugaruke ku magambo akomeye cyane Arya Kuru yavuze kuri filime ye ndetse n'abamenya ari we director wayo. Reka mbageze inkuru yose uko yakabaye. Madamu Ingabire Marie Immaculée uyobora umuryango urwanya ruswa na Karengane Transparency International Rwanda, ubwo yari imbere y'ibyamamare birimo Shaddy Boo, Bruce Melody, Intore Masamba, bamenya ndetse n'abandi benshi, yifashije ijambo gutwika riharawe n'urubyiruko araruhanura bya kibyeyi, arwibutsa ko rukwiye gutwika ariko runazimya. Ingabire Marie Immaculée yatangaje ibi mu muhango wo kumurika filime nshya ya Isimbi Alliance uzwi ku izina rya Arya Kuru, dore ko ariryo zina yamenyekayeho cyane. Iyi filime ikaba yitwa Arya the Movie. Arya ubwe niwe wahamagaye Madamu Ingabire ngo agire icyo avuga muri ibi birori, nk'umubyeyi ukunda kandi waje kumushyigikira muri ibi birori byitabiriwe n'ibyamamare byinshi bitandukanye bya hano mu gihugu cy'u Rwanda. Marie Immaculée mu mvugo ye hari aho yageze yibutsa urubyiruko ko rukwiriye kuva mu byo kwinezeza, akoresha imvugo igezweho urubyiruko rukunda gukoresha ngo rwatwitse, arwibutsa ko rukwiye gutwika runazimya kugira ngo rubashe kubaka urubyiruko rw'ejo hazaza, rwubaka igihugu. Uyu mubyeyi uyobora umuryango ushinzwe kurwanya ruswa n'akarengane hari aho yagize ati, rwose tugatwika tuvuga ngo twatwitse hahiye koko. Ni mutwika ariko namwe mushobora kuzashyana n'uwo muriro mwagiye mutwika munazimya abana banjye, mukazimya kugira ngo twubake ngo hahiye koko, umunsi umwe muzashya. Yakomeje agira ati, ariko ndabasaba, ndanabikunda iyo mwishimye, mureke mbasabe, mureke twubake igihugu, tucyubake ku buryo wa musingi nta n'uzawusenya nta n'uzawushobora. Yashimangiye impanuro ye ati, ni ukuri mwabana mwe, uru Rwanda ruvuye kure, ni mureke turwanire kurwubaka. Iyi impanuro ye irimo inyigisho urubyiruko rukwiye kugira impamba nk'uko muri kubyiyumvira. Marie Immaculée yahamije ko yakunze cyane filime Arya yashyize hanze yamuritse kuko ikubiyemo ubutumwa bukomeye cyane bwo kudasuzugura abakobwa ngo imibiri yabo bayibonemo iyo kwishimisha, bityo bamwe bagaterwa inda imburagihe ubuzima bwabo bukajya habi. Kandi mu by'ukuri ntacyasimbura umugore kuko afite agaciro gakomeye. Uyu muhango wo kumurika iyi filime wabaye ku cyumweru tariki ya 12 Nzeri 2021 ubera mu mujyi wa Kigali ahazwi nka Canal Olympia. Ngira ngo murabyumvira neza cyane ko ari umuhango udasanzwe ari witabiriye na bamwe mu byamamare bitandukanye bya hano mu gihugu cy'u Rwanda, barimo Bruce Melody, barimo Aline Gahongayire, barimo Masamba, Intore, barimo bamenya, barimo Shaddy Boo n'abandi benshi batandukanye, ndetse na Marie Immaculée Ingabire twari turi kuvugaho ku manuro yahaye ibi byamamare bitandukanye. Bari bambaye neza bose, bari baberewe, wari umuhango mwiza cyane wari witabiriwe rwose ku buryo bushimishije. Iyi filime rero nk'uko
tugiye kubyiyumvira ariya kuri yavuze igihe abanyarwanda bose bazatangira noneho kuyirebera ndetse na gahunda zose uko zifasha. Reka dukurikirane ariya kuru ubwo yari gutangaza ku bijyanye na filime yari Pilot Rwanda. Niwagira ukanda subscribe then bazayerekana nka gatatu mu masinemas yose yo mu Rwanda. Namara kuyerekana abantu bishyure nk'ibisanzwe nk'uko n'izindi filime z'international zikorwa. Niko gaciro ubundi nshaka, ndashaka ko bumva yuko kuba tuvuga ikinyarwanda bitagatumye filime z'inyarwanda zitaba professionnelle, zitaba zigurishwa nk'izindi zo hanze, kuko buriya niba ari ururimi rwoye kumva ni igihinde. Kandi urabizi ko bacuruza amafilime yabo, upfa kuba washyizeho subtitles kandi ukanamenya ngo inkuru ngiye gucuruza abantu bazayareba ntago bumva ikinyarwanda. Buriya hari ukuntu ushobora gukina filime utanavuga ariko message igatambuka bakamenya ngo ni iki kigenda. Ugomba kumenya ngo muri izo nkuru ngiye gukora iyi nkuru ifite ubwo bushobozi bwo kuba yakwisobanura ubwayo, noneho ugashyiraho na subtitles. Ubundi wakinnye neza ukaba washyizemo ibintu byose bikenerwa muri movie nk'izindi zose, ukaba ufite amahirwe yo guhura n'abantu bashaka kuguha izo opportunities zo kugira ngo uyicuruze, ntekereza ko nta n'impamvu itatuma igira agaciro nk'aka izindi. Iri mu Kinyarwanda? Yes, 100%. Yego, ifite subtitles z'Icyongereza? Yego, n'Igifaransa. N'Igifaransa. Usibye wowe wenda abandi bakinnyi bahano bakomeye bakinnyemo ni bande? Abandi bakinnyi bahano bakomeye bari basanzwe bakina, hari umutipe witwa Baraka. Baraka na abandi ni bashyashya. Okay. Na bamegera mikoro. Ndi kumwe na direct. Ni nawe wandayo yegira igeremegera iyo mikoro gato. Harimo abashyashya. Aka kamanzu za Banyarwanda. Mwiriwe kandi muraho. Muraho bame. Radio Rwanda hafi yacu. Harimo ubita Baraka, nshimira filime nyinshi zitandukanye mu mapublisi agiye atandukanye baramuzi. Ni umuntu ushinzwe kwerekana imideli. Yego. Akina filime. Akinyemo umuhungu wita Muyomba cyangwa Maripa muri bamenya. Akinamo Aria. Nawe ba muri sinema. Abandi benshi bagiye bagaragaramo bari bashyashya, ariko hajemo na Shanador. Shanador yakinaga muri filime za Badrama. Nabo bagiye mubona mu duseri Badrama turagenda agiye agakina. Abo ngabo ni bari baragaragaye ku mashusho yuko bakina. Abandi bose bari bashyashya. Okay, abandi bari bashyashya. Wenda ndi muntu bazi nanone wenda batamuzi muri sinema ni DJ Diaro. Aho ngiye rero umuntu katwibagiyuzweho gwa cyane. Muzenkota. Muzenkota byamugaye rumwe mu basaza bazwi cyane. Yes, isohotse mwishuye amafaranga ngahe? Ntago ngiye rero impamvu navuze amafaranga nakeneye muri Rwasa ko wenda buri muntu wese ashaka kugira bishobora kumotivatinga abana bashaka gukina filime. Ntago nabivuze ari nko kwiyemera cyangwa kuvuga ko ariyo amafaranga menshi nahembwe, oya, kuko ubu ngubu wayama nta nubwo nayemera, ariko nyine byabaye ngombwa gusa. Nonaha ntago navuga ngo amafaranga nashyemo nange gusa ayazavamo yose muri rusange, hanyuma y'imyaka ibiri nzayavuga. Turi gusoza rero ubutumwa bwawe ku bandi bana b'abakobwa bashaka gukina amafilime bari hariya nkaho wari uri cya gihe ugutaho wakuriye hirya no hino mu gihugu, inama wabagira ni iye mu by'ukuri? Ikintu cya mbere ni ukutitinya, no kumva ngo nubona opportunity nubwo yataba ari no muri sinema gusa uzajye uyiha wese. Like nujya nkubwo nyine nari mbonye opportunity nubwo atari inzuzi zanjye, iyo mbikora nk'utikorera nyine kumwe bavuga ngo iyo kwiha ikintu cyose ukirekura kwa ukaba wowe. Iyo mbikora rero nitinye nagize gutya ntago nari guperforminga neza ku buryo abantu bankunda nkaba ndi uwo ndi uyu munsi. Rero njye ikintu nabagiraho inama yaba ari urubyiruko cyangwa se n'abantu bakuru, ikintu cyose umuntu agiye gukora akabaye agiha imbaraga ze zose. Ikindi ku bashaka gukina filime ni ibintu byiza. Ngende umuntu udakunda kugusobanura buri kintu cyose, ariko nkunda ku expressing my feelings muri buri sinema. Sema ni ikintu nyine gituma wumva uri mu yindi si. Ikindi kandi sinema nanone ni ikintu gituma wumva ko buriya characters twese tujya tugira muri sinema zikumvisha ko wabishatse kuba umuntu mwiza niba uri mubi waba mwiza, wabishatse kuba umuntu mubi uri umuntu mwiza waba mubi. Ni ukuvuga ngo characters twese tugira nitwe tuzigenera. Urakoze cyane Aria Kuru, wakoze kwa natwe. Ubwo mutegereze muzaba muyibona Aria mu masare atandukanye. Navuga iyo filime yitwa Aria mu masare atandukanye.
bamaze kwirebaho muri weekend ishize. Wakoze cyane kwa natwe. Yego, wakoze. Bamenya wakoze nawe kunyura hano? Wakoze cyane.